Ikaze kuri Rubavu Buy and Sell, tubagezaho amazu n'ibibanza bigurishwa. N'iyi nzu rero tubazaniye itarangiye, ikeneye finissage, nayo iragurishwa, iherereye i Rubavu, mu murenge wa Rubavu, umurenge wa Gisenyi, akagari k'Umuganda, ku Majengo, hafi y'isoko rya Majengo. Iyi nzu rero y'ibyumba bine, salon, salle à manger, cuisine, toilette ebyiri, irafunze, irasakaye, imiryango irimo rwose, inkingi za portail zirameneye, béton zirahari, igipangu kirahari, ikibura ni portail gusa n'amafinissage y'inzu, kuyitera amasima n'iki, ibyo nibyo bibura. Ni inzu rero ubona ko yubakishije ibikoresho bikomeye kandi imeze neza, urabona yubakishije amatafari ahiye, ifite inkingi za béton, ibyuma bivanze na sima, ifite igisenge cyiza, irafunze imiryango yose n'amadirishya birimo, urumva ko uyiguze ntabwo ari kimwe no gutangira ngo ugure parcelle wubake, kubera ko hano ni ukugura amasima gusa rwose, ubundi n'amarangi, inzu bakayikora na portail. Urabona ko inkingi za portail zirahari, portail nini n'akaryango ko ku ruhande ko kwinjiriraho, ni ukugura portail bakayiteraho gusa, ibindi byose birakoze. Inzu rero iri mu kibanza gifite metero kare 300, nk'uko nari mbivuze, iherereye mu murenge wa Gisenyi, mu mujyi rwagati, ku Majengo. Urabona ko ifite igisenge cyiza kandi imeze neza, iragurishwa miliyoni 25. Miliyoni 25 z'amanyarwanda, uzifite ukaduhamagara kuri izo nimero zacu, izo nimero zombi ziba ziri no kuri WhatsApp, ukaza ukareba iyi nzu, wayishima rwose ukishyura, ibyangombwa birahari, imeze neza. Ni inzu rero uguze kuri izo miliyoni 25, ukayikorera finissage ukayirangiza, ni inzu waba imeze neza cyane kandi waba uguze ku giciro cyiza, kuko namwe mubyibonera ko ari inzu isobanutse rwose, yubakisha ibikoresho bigezweho, ifite igisenge cyiza rwose, kandi ibyinshi by'ibanze nabyo byarakozwe. Urabona imiryango irimo, amadirishya, ibisigaye ni iby'imbere ariko inyuma birahari rwose. Muduhamagare rero, kandi tubabwira gukora subscribe, muduha n'ibitekerezo muri comment. Iyi nzu kuri miliyoni 25 z'amanyarwanda wayegukana ikaba iyawe, ukadusanga i Rubavu cyangwa ukaduhamagara kuri izo nimero zacu, ubundi tukakwereka iyi nzu ukayigura rwose. Murakoze, mugire ibihe byiza.